Ntekereza ko igikomeye ari ugukomeza guteza imbere akarere no gukomeza gushyira mu bikorwa imihigo twiyemeje yose tukayigeraho. Nituyigeraho, birumvikana ko akarere kazakomeza gukataza no gutera imbere nk'uko uyu munsi ubona ibiriho. Turakora ibikorwa bitandukanye, imishinga ikarangira, icyizere kirahari. Ni iki cyabuze muri uriya mwaka? Habaho gukora, hakabaho no gukorerwa isuzuma. Ntekereza ko umuntu atisuzuma, tuzarushaho gukora isesengura mu minsi iza, turebe icyabuze. Icyo cyabuze nitukimenya, tugihereho dufate ibyemezo n'ingamba zatuma turushaho gukora neza. Ariko ntekereza ko cyabuze ni wabishakira mu bintu byinshi. Nawe ngira ngo urimo, ushobora gusanga uruhare rwawe nawe rutaragenze neza, kuko iyo turi akarere twese turirwana umunsi ku munsi, wasanga utaratangiye amakuru ku gihe yagombaga gutuma dukora ibyo twagombaga gukora neza kandi ku gihe.